ikipe ya Mane ubonetse nk'ibitego bitandatu. Ubonetse nk'ibitego bitandatu, igitego cya mbere cyabonetse ku munota wa gatanu gisho cya mbere cy'umukino cyari iki ikipe ya Manchester City gitsinzwe na Iker Gundogan. Rodri bakinana neza cyane hano abasore b'ikipe ya Manchester City. Newcastle wiruka inyuma, City rawirukankana. Cancelo bahindura umupira kuri rwo iburyo bashakisha Bernardo Silva arawufunga cenga abantu babiri. Silva Silva aratinda, Silva yawutindanye, Silva aracyafite, Silva ashakisha uruhande, Silva uhindura imbere ya zamu hano kwa Iker Gundogan. Kure bisunze Karesato Rwanda Limited umuhanga wo kurya arakarabya ara ku munota gatanu basore b'ikipe ya Manchester City agufatira umupira Iker Gundogan arawutanga awutereka kwa Bernardo Silva aranyanyagira. Bernardo Silva canga abantu babiri arakura pasa asanga Iker Gundogan yageze mu mwanya we. BNDBFM mwezi inshuti y'abamamaza basore bazahita n'umuntu hari arekura pasa kwa Iker Gundogan nyugara basore ikipe ya Manchester City abacunga neza arawutera Iker Gundogan awutereka mu izamu umunyazamu ni kipop arawushaka ya pa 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 pa. Ngiri koranabuhanga wa eshatu akadomo makeya akadomo com umurangu zirakurangara. Umunota gatanu wanyuye igice cy'amashyi cy'umukino birahagije gusogera ngo Edihawa n'abasore b'ikipe ya Man City bababwira bati mbese muraho mu mujyi wawe Newcastle hano. Amazing Tools Company Limited igisobanuro cy'ubusirimu. Kapiteni w'ikipe ya Manchester City aterekamo igitego cyiza cyane ku munota gatanu tari ikipe ya Newcastle itangiye kubambaza umutima hakiri kare. Manchester City kimwe ikipe ya Newcastle ubusa kabaye. Nyamara bareba kure bisunze Karesato Rwanda Limited. Aha nyuma ku munota rwose wa 28 ikipe ya Newcastle yarungurutse mu izamu ry'ikipe ya Man City abanza kujijinganyamo gato ya Varira za irareba tsabayemo kurara kuri migara rumiro aza gusanga ntiyararira igitego baracyemeza. Iragihangayikira cyose ni aha. Nyamara reka mubwize ukuri. Dukeneye VAR. Jose nandiraje kiryaze dukeneye VAR muri kuri iki gitego cya cyo migera rimwe bakemere nibakemere irakirye Centre Maximal mu kibuga irakirye dukeneye VAR hano ndimo ndabacunga dukeneye VAR iki ni gitego umuntu yaraririye he Ruben nakaboko nokurarira niba reba offside ntagariyo niko karimata wayibonye wayibonye kirimo wayibonye kirimo irimo norusha ha aho de pari ko ntaye niko nayibuze reba reba hano reba hano reba kaguru reba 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 ariko baro yari amaze gutangwa ni igitego ni igitego ariko nubu ntabwo yari urusha mbonye batari kurusha oya harambonye batari kwandika urusha no kuri check for foul bare baga offside possible offside oya check for mbonye banditse ngo ni no bare baga offside ntagara akaboko ni kindi gice cy'umubira huko eh bare baga offside. Hey. Kana abana bakakaguru kumusore witwa Ruben Diaz. Iyo ya. Kari imbere. Au départ irahangayika. Cyogeze nyine? Oya byarangiye. Oya be dutwire. Oya byarangiye. Hera kuri action nta kibazo hano. Byarangiye. Hera kuri action wokeze. Byarangiye nacitse intege. Singuyu. Eh. Hey. Adori nguyu do Ruben Diaz. Yiha ibintu byo kuvamo baro yamaze no kumurenga kare yagiye mu yitwa rayitwaye. Oya de pari yari yarahagazemo neza rwose. Nubundi rarya ni ko Newcastle Manchester City kimwe ni Newcastle kimwe. Ko ntabwo bifite se. Kipe Edihawa ntabwo bigira. Edihawa kawunyuza hasi se. Ntabwo bigira. Eh. Icyo ni igitego cya mbere cyane Newcastle bamwe babyemeraga abandi ntibabyemere VAR iracyemeza.
kucyogeza rero nyuma ya varo nabyo nashatse imbaraga ndazibura ndavuga ndogeza ibikurikiraho byose ni hahandi ko nabonaga kwitego bijyamo ubwo rero ni ukasa ritangiye akazi kayizanye ku munota 39 rutahizamu kore mu Wilson aterekamo igitego cy'akabiri cyane ukaso man si tangira kubira ibyo ya mukwa Rodri Kairoka Bernardo Silva Kevin De Bruyne imbere za mukwa haranda sigaye wenyine biranga umunyezamu mukura ku kirenge waje mu bwongereza yaje kugokana bibone anga harimo ingorane burutse haranda sigaye n'umunyezamu ni kipopa gasoka kamukumpira ku kirenge Giorinto Santare Maxime twende bagabo Maxime aranyanyagira Maxime aranyanyagira cyo kapasa ari imbere za Mario Goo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 o
Kumunata mirongo itatu n'umunani abasore b'ikipe Manchester City barangaye gatoya. Sentare Maxime azunguriza umuntu araramuzenguruka. Uwitwa John Stone ya ba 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 Sentare Maxime azenguruka John Stones amwereka umugongo amwereka gatuza atanga pase kuri utahezamu ushaka gukina igikombe cy'isi bamwita Callum Wilson. Ngiri koranabuhanga waheshatu akadomo makeya akadomo com umuranguzi ndakurangara. Amaze kugera mu rubuga rw'abayinasangwa bita Ruben Diaz nawe ntawari asanga umunyezamu ahagaze wenyine. Callum Wilson yihesha icyubahiro aterekamo igitego cya kabiri. Iyi kipe twa Man City umugore ufite akazi gakomeye. Susurutsa umuryango abagusanga ubasanganiza agasusuruko divayi iboneka hose mu gihugu kandi ku giciro cyoroheye buri wese. Ku munota 39 w'igice cya mbere cy'umukino Man City kimwe ni Newcastle ibitego bibiri akazi karakomeye. Gorilla Games kina buri gihe ahuri hose. Ubwo ntibyari bimaze kuba bibiri kuri kimwe ikipe ya Newcastle yagiye imbere mu mukino yagarutse kare tripayitera ikitwa kufra ku munota 54. N'ubu ngo abasore ba Man City bari gutaha bava mu mugi wa Newcastle baragenda bibuka igitego cya gatatu Newcastle bakubise kuri kufra y'umwongereza kare tripi ariko ziko batari no kuri benshi City ziko na benshi fite uzibande tushe yayo. Kevin Phillips, Julian Alvarez, Sergio Gomez, Riyad Mahrez ari karahari. Riyad Mahrez ari na kibazo. Udahe ni ntuza ni Jaguirish. Kandi wasanga weekend yamubanye ndende. Jaguirish unateye wana umuntu ufite ubuzima bwuzuye kuburyo nta atarwa. Kuko no mu bakinyi barwaye, abakinyi barwaye cyangwa bafite ibibazo. Kuko nk'uyu yitwa Benjamin aracyari. Ashobora kuba atashye agasanga match yatangiye. Na na uri urwaye ni ya Emile Laporte gusa. Kuko yitwa Edouard Tripiate ku free Brazil Maria. Eshatu akadomo makeya akadomo com umuranguzi ndakurangara. Kurata mirongo itanu na gatatu abasore b'ikipe Newcastle ntibari cyararya atereka kufura umusore w'umwongereza Kyle Trippier ba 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 Gorilla Games kina buri gihe ahuri hose. Kartipera abasore ba Man City bahagaze nabi ku rukuta umupira arawutereza awutereje ucyarariya umanukira mwiza badarisora muri yesi yumiwe. Amazing Tools Company Limited igisobanuro cy'ubusirimu. Kartipera abasore ba Man City timwaje mwenyine Guardiola ntawari. BN
yindi BFM umwezi inshuti yabamamaza. Newcastle bakubita igitego cya gatatu ku munota 54. Manchester City barumiwe. Saint-Germain Park ni mu mwijima. Man City igitego kimwe. Newcastle ibitego bitatu. Icyaka we susurutse umuryango bagusanga basanganiza agasusuruko divayi iboneka hose mu gihugu kandi ku giciro cyoroheye buri wese anga buri wese atekerezaga ko bishobora kuza kurangira ikipe ya Man City itakaje umukino kuko byari bimaze kubitego bitatu kuri kimwe gusa ku munota 60 Bruce Erling Haaland yongera kwibutswa ko yaguza amafaranga menshi atsindira Man City igitego cy'akabiri icyizere kiba kiragarutse cyangwa shangaho niba bigize umuhanga cyane karagaragara kwa tripe biragoye pira gatuya cyaragarura nyuma Phil Foden ejo mu bugesera witwa Mustafa yari ari gukina ku rande rw'ibumoso yego ari guhura na Serumugo bigeze ahantu Saint Etienne niba ni wa mutoza arya mwita nti Etienne Etienne arambwira ati ndi kubona gukina wabyibagiwe vamo mbonye Phil Foden arimo aca kuri kabiri kipe y'igihugu bro mbonye Phil Foden yabuze ahantu acimira kari trip neza byanze ko na Man City bawukaraza imbara za Mario biragoye umupira n'umutwe bawukuraho ishoti aragunda garpa aya ya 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 John Stones biramwangira kona bayirinde kona cyakabiri City rakona bindi City giye kukibwa aragukubita umupira kwa Bernardo Silva City imeze nabi cyane muri minota Man City imeze nabi kandi boni igitego imeze nabi rakibona kiba kimwe kiboneka ku mutwe n'amaboko sho go Umwuko ifunziza kinazika Sava Plant. Uwitwa Brute Haaland amaze gukubita ku mwuko. Gorilla Games ikina buri gihe aho uri hose. Barakura korera imbara za mikipe Man City yamba amavumi hariya. Arawuzamura Kevin De Bruyne. Bawuda poza ku musatwe wa Rodri. Rodri ugarura mu kibuga gatariya. Asango witwa Brute Haaland ahagaze wenyine. Umupira udapoza mu izamu. Ku munota 63. Hey! BNDBFM umwezi inshuti yabamamaza. Ibintu bihinduye isura ku munota 63 kuri 2. Manchester City 2 Newcastle 3. City kuyeza bisaba umwuka Amazing Tools Company Limited igisobanuro cy'ubusirimu bitego bitatu kuri 2 ubwo byari ku munota 60 yarasigaye minota 30 ku munota 64 pass ya Kevin De Bruyne kuri Bernardo Silva Man City bari igitego cya gatatu rivuye mu muzamu bya byarangiye Niki Pope no muzamu w'umuhanga cyane yamubaze yarebye amaguru yarebye amaguru match yashyushye kabaye match n'umuguru ko match n'umuriro Mutabare kinywaji Abasore ba Newcastle Ben banwe kinywaji Manchester City banwe kinywaji Attention Joe Wiro kara kushota ne kuna pass kwa Kieran Trippier arawindura baraza boyo akina rwana banwe United Gini Ben tabara Phil Foden kandi Kevin De Bruyne match ni kurwa rwa Jurari ah biranga ikarte mundo ah ikarte mundo je utangwa na United Gini kinywaji safi Mwangwe United Gini mwangwe United Gini Abasore ba City barawukina vuba. Pira kwa Kairoka, awuhindura kuri rwa iburyo Bernardo Silva. Bernardo Silva, twende bagabo Bernardo Silva. Ribe kabiri gatatu twende bagabo aracomeka pass aragara umupira kwa Rodri. Rodri aracomeka pass kwa Kevin De Bruyne. De Bruyne araguhindukira ni baraza bari. Go! Games ikina buri gihe aho uri hose ku munota 63 ari Bernardo Silva umusomyi wa Portugal ya kabisa Kevin De Bruyne mucoche wa passe point virigira aragenda umuko
ifunziza kinazika cassava plant. Amaza gutunganya pasi aragira utereka kwa Kevin De Bruyne. De Bruyne araba munyura hato Bernardo Silva arachomoka. Newcastle sanza inkobu zyamye arabatura. Amazing Tools Company Limited igisobanuro cy'ubusirimu. Kumunota 64 abasore b'ikipe Newcastle bayorwa ibabayo. Man City ni nyamaswa na muntu yiheza biragoye. Afata umupira De Bruyne yubura maso aritegereza aravuga ati bwa mbere na waye harandi biranga awucomekera Bernardo Silva. Kumbe Newcastle yabatuye inkubi zikwari isake. Susurutsa umuryango bagusanga ubasanganiza agasusuruko. Divayi iboneka hose mu gihugu kandi ku giciro cyoroheye buri wese. Bitatu bitatu ku munota 64 match n'agatuza. Newcastle bitatu Man City bitatu. BND BFM umwezi inshuti y'abamamaza. Uko ni nako umukino wahuzaga Newcastle na Man City urangiye ibitego bitatu kuri bitatu. Fatu bitukuru rutonde ruhagaze se? Yego. Eh? Kurwibukiranya ni ngombwa, ni ngombwa cyane kwibukiranya kuri rutonde ruhagaze uramenye utadakora ibara. Kuno mafite isoni zo kurusoma se? Urutonde rwa shampiyona ruyoba ni ikipe Arsenal ifata amanota 9-9. Man City ni ya kabiri ifite amanota 7. Leeds ni ya gatatu ifite amanota 7. Tottenham ni ya kane ifite amanota 7. Brighton ni ya gatanu ifite amanota 7. Newcastle ni ya gatandatu ifite 5. Fulham ni ya karindwi ifite 5. Brentford ni ya 8 ifite 4. Crystal Palace ni ya 9 ifite 4. Nottingham Forest ni ya 10 ifite 4. Southampton ni ya 11 ifite 4. Chelsea ni ya 12 ifite 4. Aston Villa ni ya 13 ifite 3. Bournemouth ni ya 14 ifite 3. Liverpool ni ya 15. Liverpool ni ya 15 ifite 2. Everton ni ya 16 ifite 1. Wolves ni ya 17 ifite 1. Leicester City ni ya 18 ifite 1. Manchester United ni ya 19 ifite ubusa. West Ham United ni ya 20. Ngomba barire kazi. Ku munsi w'ejo hari umukino ukomeye cyane karundura uzahuza ikipe ya Manchester United n'ikipe ya Liverpool. Muramukeye Imana ibarinde, tuzasubire ku munsi w'ejo.